nyuma yaho hasohokeye amabwiriza akuraho ibigo by'imfubyi ndetse no gushishikariza abanyarwanda kwakira abana badafite imiryango yabo kugira ngo barererwe mu miryango. Hari bamwe muri ba marayika murinzi barera abana bagiye bakura ku mihanda batawe n'ababyeyi babo, bavuga ko basezeranyije inkunga yo kubafasha kurera abo bana maze Hamas agahera mu kirere. Nyamara hari inkunga igenerwa ba marayika murinzi itangwa na leta nk'uko twabitangarijwe n'umwe muri ba marayika murinzi utuye mu murenge wa Gatenga. Ni ukuvuga ngo ku bantu turera abana bagiye bahura n'ibyo bibazo nyine, ababyeyi babo bakabajugunya bakigirirwa amahirwe nyine yo kwabasha kubona ubafata. Ngiye cyo nagira aho nongere mvuge icyo cyaje gikurikiranye nyine natwe abagore bo mu muhanda, urabona yuko naho haciyemo igihe. Baraduhamagaye ngo dufunguze amakote, turayafunguza yabo bana. Turategereza twumva ko hari ikintu batubwira. Nacyo nabyo bwo byagiye nk'uko nabo natwe twabuze amafaranga nabo babura ikintu. Ni ukuvuga ngo kuva nafata uwo mwana nta kintu na kimwe nigeze mbona nyine ku byaherukira ngo bambwira nifunguze amakote nyine dufunguze amakote. Sinanjye genyine ni benshi bafunguje amakote, bamwe yibatunguye nkanjye byarantunguye rwose. Nagiye kuba numva barampamagaye bampamagara nta mafaranga afite ntabarwa n'udusana arinejeje mu rugo. Uko mbivuga ni ukuri, ubwo nahise ngenda ndatugurisha kugira ngo mbashe kugira gute gufunguza konte uwo mwana adasiga. Kuba bari bavuze ngo nindafunguza ikonte nyine ngo nayo bamushyirireho nyine amafaranga nyine, ati ubwo urasiga. Gusa Manevre Emmanuel umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga aremeza ko hari inkunga ihabwa abamarayika murinzi, ariko kandi akavuga ko bakunze kubasaba gukora imishinga iciriritse yazabafasha mu gihe inkunga izaba yarahagaze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga akomeza avuga ko aba babyeyi baba bafite umutima w'urukundo, ari nayo mpamvu bagiye gukomeza gukurikirana n'abataragerwaho n'iyi nkunga. Imiryango yakira abana hari ubundi busanzwe hari inkunga bagenda bahabwa rimwe na rimwe bafasha kugira ngo babone ibikoresho by'ibanze byafasha abo bana. Ariko ubu gahunda ihari ni uko twabasabye ko bategura imishinga ishobora kuba yaterwa inkunga kugira ngo nibura nabo bijye bibafasha uburyo bwo kuba bashobora kurera bariya bana, kuko inkunga y'uyu munsi yayibona wenda ejo yaba itabonetse cyangwa ngo ibonekere ku gihe, nabyo bikaba byaba ikibazo. Ariko uburyo bwiza ni uko habaho uburyo bwo kubafasha kwifasha kugira ngo babone uko barera bariya bana. Kuba bamwe muri ba marayika murinzi badafite ubushobozi buhagije bituma bahura n'imbogamizi nyinshi, harimo izo kubarihira amashuri, ubwisungane mu kwivuza ndetse no kubabonera ibibatunga, bityo bakaba basaba ubuyobozi bwo hejuru kujya bukurikirana niba inkunga yarageze kubo yari igenewe. Imbogamizi mpura nazo, urabona kwiga biragoye, kubona imyenda yo kwambara, urabona nanjye mbampangana n'abantu mu muhanda kurya nyine nabwo ni ikibazo. Ariko numva ko mu by'ukuri nubwo nabikoze nta gahato, ariko ndavuga nuko bisa kose hari imfashanyo zigenda zinjira zihabwa abo bana. Nagerageje no kujya ku murenge mbisese nyine usanga mbibatangariza nyine, nicyo nahoze mvuga kuri biriya nyine kubera abantu no kubwirwa nabi. Njye nyimara gutoragura uwo mwana ntago nigeze mpura n'imvugo nziza, njye nagiye ku murenge gutangaza uwo mwana ko ahari yatoraguwe. Noneho mu kumutangaza kwari kugira ngo nihajya haboneka kandi izo mfashanyo zije, si kwari kuvuga ngo baterure ba marayika bamenye ko n'uwo mwana hari, mu gihe batandutswe dukayi, mu gihe batandutswe dugufasha abo bana bibuke ko uwo mwana muri sabaganga hari nyine nawe wahuye n'icyo kibazo. Gahunda ya marayika murinzi ni gahunda yatangijwe na Madamu Jeannette Kagame mu mwaka w'2004, ikaba yari igamije gushishikariza Abanyafurika gufata abana kimwe mu miryango, ari nabwo yatangiye gushinga imizi mu Rwanda. Gusa bamwe mu bagize uwo mutima w'urukundo ntibagerwaho n'iyi nkunga, bakaba batunga agatoki inzego z'ibanze kuba zigira uruhare mu gutinza inkunga iba yaragenewe ba marayika murinzi. Kuva mu mwaka w'2007, Imbuto Foundation imaze guhemba ba marayika murinzi bagera kuri 340, ikaba hari gahunda izaramba yo gukomeza kubafasha kurera aba bana. Biziyaremye Tassie, Clouds TV.